ku munsi nibura abana bake nshobora kubona ni 30 hano kandi bari munsi y'imyaka 15. Nubuhamya bw'abamwe mu baturage baturiye ikiyaga cya Muhazi mu murenge wa Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo hafi ya hoteli y'ubukerarugendo yitwa Blanche Neige Limited. Aba baturage bavuga ko mu masaha yo kwiga babona abana bari mu myaka yo kwiga bari kuroba amafi ngo baze kuyagurisha mu gihe abaturanyi babo amasomo barimbanyije ku bwabo ngo babone iki kibazo giterwa n'uburangare bw'ababyeyi. Ku munsi nibura abana bake nshobora kubona ni 30 hano kandi bari munsi y'imyaka 15. Umunsi ku munsi saa 11 za mu gitondo abana babageze hano bari kuroba. Gahunda yo kwiga nta gaciro wabiha ndonko n'ubu hageze n'abana bake ubu uri kubona ubundi hahuzuye hose amata paritse mbega gahunda yo kwiga nta gaciro wabiha inanga waba ari abana bari muri Muhazi ni imyitwarire y'ababyeyi babo. Niba umubyeyi ashyigikiye ko umwana yerwa yicaye hari hejuru y'amazi ntakenere ko ajya gushaka ubumenyi mu ishuri, icyo gihano kiba gikwiye umubyeyi. Umwana nta kosa afite. Amasaha mu gitondo na nimugoroba bahari ubona ibintu bidashimishije bakabaye baba bari ku ishuri ayo no kujya mu mazi ntabwo ubundi biba binemewe. Aba baturage baragaragaza zimwe mu ngaruka iki kibazo cy'abana birirwa baroba amafi mu kiyaga cya Muhazi wo kujya kwiga gishobora guteza. Ari amazi nayo abatera indwara kuko ntabwo wahora wicaye muri ariya mazi ngo ureke gukuramo malariya. Nk'ubu hariho igihe nahaza igikoko cyitwa imvubu, buri ifuhiye hariya umwana yahita yikubitamo cyangwa se niyo igahita isimbuka ikamucakira ikaba ari impanuka, ariko cyane ivuye kuri ya myumvire y'ababyeyi. Mu mboni z'aba baturage ngo iki kibazo cyakemuka ari uko ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bugihagurukiye bakaba ariho bahera basaba ko hashyirwamo imbaraga. Njye nk'icyo nasaba ubuyobozi bwacu nka hano hasi bamanuka bakaza bagakura bari abana muri Muhazi bakabashusuriza ku ishuri bafatanyije n'ababyeyi babo. Birasaba ko inzego z'ibanze zahaguruka zigakurikira aba bana bagasubizwa mu ishuri. Bagomba kubakuramo bakajya mu ishuri. Madame Vestine Yankurije umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kiramuruzi mu karere ka Gatsi bavuga ko iki kibazo atarakiza ariko ngo agiye kugikurikirana. Aha twavuganiye ku murongo wa telefone. Oya, icy'abana kuri uwo mafi ntacyo narinzi. Njye nagize ngo nukoga nukuroba ngo nari numvishe nabi kuroba amafi kubana ntabyo nzi cyane ko ikiyaga ubundi kiba kirinzwe barakumira dufitemo police marine ntituma abantu bajya muko biboneye ubwo cyaba ari ikindi kibazo wenda numvishe ntarinzi ko abantu bajya kuroba nagikurikirana by'umwihariko kandi kubikurikirana kundi ni ukwegera ababyeyi. Ubuyobozi bw'umurenge wa Kiramuruzi buvuga ko kuva covid yakwaduka abana 57 bataye ishuri muri uyu murenge ubu ngo abagera kuri 32 nibo batararisubiramo mu ibarura bakoze mu byumweru bibiri bishize. Claude Karinda, Flash TV.